Dagukun, dagun, dagukun, dagun, dagukun, da Rwanda. Ufite, ufite, ufi, ufite, imiyoborere myiza. Dufite abaruda beza cyane mu Rwanda hibereyemo abaruda beza. Abanyamahanga bazaza gusura abanyarwanda, baje kwirebera abaruda, baje kureba ibyo bagejejeho abanyarwanda. Ndagukunda, ndagukunda, ndagukunda Rwanda. Ufite, ufite, ufi, ufite abaruda beza kandi benshi. Murakoze cyane. Harya witwa nde? Barafinda rwose Pavnes. Urwakataraboneka. Yewe, ni bande wakwifuriza amahoro meza, amahoro arambije? Nifuriza abanyarwanda bose ndetse n'abari kutwumva hose hano ku isi, aho turi muri studio. Murakoze. Murakoze cyane mwese abadukurikira, mukomeze mukurikira ababana n'uburyohe bw'abanyarwanda.